twongeye kubasuhuza mwebwe abakurikiye Rewind TV. Uyu ni mwanya twabazaniye kuzajya tubagezaho amakuru ya siporo, amakuru ya entertainment ahangaha mu Rwanda ndetse no mu mahanga. Gusa twongera gushimira abakoze subscribe, twongera kubabwira ngo mukore subscribe nanone mwongere musharinge video kugira ngo video zigomeze kugera ahantu kure cyane. Ngewe uri kubagezaho ikiganiro ni Rewind ahangaha kuri Rewind TV. Ngewe uko ubibazaniye mbazaniye amakuru aturutse mu nda y'isi, amakuru ataramenywa n'abandi bantu bose. Ngewe nitwa Rewind, nkaba ndi kuri Rewind TV. Okay, dukomeza gusuhuza abantu bacu bari hirya no hino mu mahanga ndetse no mu Rwanda. Dukomeza gusuhuza uwo bita Obedi harakunaraga Kimisagara, harahantu kuri hameze neza cyane. Uwo bita Jozo umwajete harakunaraga rwose, nkomeza kubasuhuza neza cyane. Nta wundi muntu wabo ndise byibura ngo nawe musuhuza byibura, gusa kugusuhuza kuri YouTube ngo se byaba bitwika. Okay, dukomeze. Tuje kubabwira amakuru ya siporo. Turahera mu ikipe ya polisi. Ikipe ya polisi nyuma y'uko itwaye isinyishije Bigirimana Abedi imutwaye ikipe ya Rayon Sport. Hari uwo bita Elivis Rupia wabaye uwa mbere watsinze ibitego byinshi mu gihugu cya Kenya. Ariko Rayon Sport yamaze gutera y'amatako nayo ishaka gutwara uwo bita Elivis Rupia, umwataka watsinze ibitego 27 muri shampiyona yose. Urumva ko nta hantu ahuriye n'abataka ahubwo bari mu Rwanda. Aho baramubwira ati shampiyona y'u Rwanda irakomeye ati reka 30 aho ngaho 30 ngenza bitsinda. Okay, ubwo iyo ni icamake. Turajya mu ikipe ya Rayon Sport. Uwo bita Mbirizi Eric hari igihe yaba ari gusohoka, yaba agiye kwerekwa umuryango usohoka mu ikipe ya Rayon Sport. Umutoza avuze yuko Mbirizi Eric na Osaro babashyize ku meza imwe, baravuga ati Osaro agomba kuhagoma, Mbirizi agasohoka akagenda. Uwo ni umutoza wa Rayon Sport wavuze uko nguko, avuga uko watamukeneye, nubwo yaravuze ko akeneye umukinnyi wo hagati ndetse n'umwataka. Abo ngabo ayandi makuru, Ruvumbu mu nzira zo gusinya zo kongera amasezerano mu ikipe ya Rayon Sport. Uwo ni Ruvumbu, umusaza umutoto mwana nzambe, uwo ni mubi cyane nta kintu waza umubwira. Okay, turacyakomeza turababwira ibyo ku mukino wa Vitaro n'ikipe ya Rayon Sport, ukuntu nimero 7 ikipe ya Vitaro bamumaniye amafaranga, aravuga ati ntuva ahangaha turagushaka nangahe ngo tukugure. Akabareyo n'abana beza koko, nangahe ngo tukugure. Iyo ni ekipe ya Rayon Sport yari iri gukora udushya kuri Vitaro. Okay, bari banganyije ibitego 2-2, ariko Yosef ni umukinnyi abandi no mu Rwanda hose Yosef azahora ari umukinnyi. Okay, dukomeze gukubwira ngo kora subscribe ahangaha kuri Rewind TV, tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Ko dushyira ikiganiro ujye uhita ukibona. Ngiye uri kukugezaho iki kiganiro ni Rewind ahangaha kuri Rewind TV. Okay, mushaka kudusura ku mbuga nkoranyambaga zacu zose, kuri Instagram ni Rewind, kuri YouTube ni Rewind TV. Ukora subscribe kuri Instagram yene do following, ujye kuri TikTok udufollowing, ujye kuri Facebook sawa bushuti. Dukomezanye tubibona ibiganiro byacu ducishaho ndetse na comment uzitere, ubundi tubwira ati ibintu byanyu ndabona biri kugenda bigera kure cyane. Okay, ikintu wanje gusabwa kora subscribe, ubundi tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Ikipe ya Rayon Sport mu nzira zo gusinyisha Elivis Rupia imutwaye ikipe ya polisi. Uwo bitambiriza Eric umuryango usohoka muri Rayon Sport, nabyo ntago mwari mubizi, akaba ari ngewe ubibazani aka kanya mu ngubu. Uwo bita Ruvumbu kongera amasezerano mu ikipe ya Rayon Sport. Osaro we byanga byakunda yateze indege yivana muri Nigeria araza, ariko aka kanya mu afite umwanya wo kubanzamo mu ikipe ya Rayon Sport. Ikipe ya Rayon Sport nubwo nyine hari atuntu tutaragenda neza, ariko tugomba kugenda neza. Okay, turacyakomeza mu ikipe ya polisi. Ikipe ya polisi ikomeje imyitozo, ikomeje no kwitegura ni nka ekipe ya PL, zose zikomeze kwitegura umwaka utaha kugira ngo zizahangane inshampiyona. Okay, turacyari kuza kubabwira uko ibintu bihagaze muri Ferwafa. Habaye hongeye habamo amakosa. Ni gute ikipe itunzwe n'abafana ufata ukayiha gusohoka ibyumwe imikino ine yose yikurikiranye? Ayandi makuru ataha murasanga. Ukora subscribe kugira ngo nituyacishaho ahita kugeraho tukubwire akagambane kabayeho kugira ngo ikipe ya Rayon Sport bayikubite imikino ine. Ken isaba agiye kuyoragura amafaranga. Okay, umwanya uri buze kuza tugiye kugushyiriraho none ukuntu akagambane kagenze, uko ibintu byose byagenze. Icyambere ukora subscribe, ubundi uza gukurikira ikiganiro cyose uko cyagenze. Uwo yari Rewind kuri Rewind TV.